Gortav. Yes. Ikibazo cyanyuma ngiye kukubaza nkahitana nizingira mikoro ngiye nkendereya. Eh. Ndashaka kugira ngo suri mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda. Yes, ni mu karere ka Rulindo. Umuyobozi wa karere ka Rulindo yitwa nde? Kugira ngo byibura numve ko karere wakageze mu ka wa Rulindo. Yanze kumfasha. Umunsi yafashe ni ngo nzamuvuga. Yes, amahoro y'Imana mwebwe mwasemo gukurikira BTN TV nkuko bisanzwe. Ndi Ndahiro Valence Papi, wowe udukurikiye kuri YouTube channel yacu. Ibuka ukande subscribe, ukande na kakazogera ko ku ruhande ubundi ibintu bigende neza cyane. Ndi muri Rutonde muri Nyabyondo ni mu karere ka Rulindo. Akaba ari mu majyaruguru y'u Rwanda rwa Rutabura. Ngize gutya ndavuga inti ndagucakiye. Bimeze bite muvandimwe? Ni sa muvandimwe yesashimwe ayimbazwe. Umeze neza? Yewana ishara. Impamvu yo kuri Rutonde ni iyi. Ni Imana yangejeje. Imana? Ni Imana yangejeje n'abayobozi b'igihugu cyacu n'igihugu cyacu. Impamvu nageze aha ngaha kubera n'u Rwanda rwiza rwacu rwatugeze aha ngaha. Rwa Rutabura usu waragurishije? Ntabwo nagushe ariko ntacyo nari mfite, ariko ndashimira abavandimwe n'abasanzwe angana na Kiragi ushobora kwitebya nyine Rwanda. Niyo mpamvu ubona nawe tuba turi kumwangana, wamubonye ariko nawe Kiragi yatwitsimbye. Uriya yakwitsimbye kubera nta mpamvu wamubwiye, ni ikibazo kuko urantunguye. Umeze ute? Reba, meze neza, ubuzima burakomeze nyine. Korona idukozeho, nanjye nabeze mu rugo abana nzagiye kubica isose rwemeshe ishi. Ibintu byabaye ndundagahambiro. Ni ukuvuga ngo korona yagusanze nawe uhita uhahera, cyangwa n'ubusanzwe yasanze ariho waje kwiturira? Oya, Imana yangejeje aha ngaha. Nashimira abantu hano aha ngaha tubana n'aba ngaba, nashimira Kiragi n'abandi banyamakuru bose n'abavandimwe bose baba ngaha, kuko aha ngaha ni mu majyaruguru barahinga bakeza, ariko nkatwe twaje tuje gukodesha nk'abavana araba, ntabwo batwisaba kutushima Imana ngo bajye batwitaho nta kibazo. Waje gukodesha Rulindo? Naje gukodesha, ariko Imana ingira neza kuko yagiye bizakomeza imbere ndagambiwe. Kigali ubuzima bwari bwanze? Ubonaga bwari bwanze, burya baca umugani cyangwa ngo akabi karimenya ntambwe igira umushumba. Kari bavuga ngo ikiri imbere y'urugi ntikizi ikiri inyuma yacyo. Bishatse kuvuga iki? Subiza nanjye nkubaze. Ariko ngo ibijyanye na Rayon Sports ngo yabigeze hari indi muko, bimeze bite? Ibyo ntabwo bikureba. Ifite umugore w'umwana abyaye n'umwana, ibyo ako mu byirangiriza, ibyo ni ibyacu tuzabyimenya. Harya uriya wagiye ni Kimenyi Yves wagiye muri Kiyovu n'ayandi n'andi baragiye. Urambaza butazi wowe, ahubwo wateye amakuru nabi. Nyumbaza Kimenyi yaragiye? Yaragiye. Utanga aragenda? Aragenda. Kubera Sadate buriya nawe nubwo ari umuyobozi wacu amenye ibyo y'umwana ntumwambike n'umugaburire aragenda, kandi umwana utamwishyura ishuri ntazakubaza umunani. Ubwo nkanjye rwa Rutonde ndimo namusaba nk'umuyobozi wacu abone ukuntu adukora umuti, wenda ashwanyaguze kubona nawe abona ibibazo kumwekuza bituza muvandimwe. Amakuru arambwira ko nawe nk'umuhuriga wa Rayon Sports ngo Kiyovu igiye kukugurira, nawe wagiye? Njyewe kuva nava mu nda ya mama, njyewe navuye mu nda y'isi, umva nkubwiye, ishaka ni FPR kiza ni Gatolika, yego, ikipe ni Rayon. Njye ni nateye igihango nkava muri Rayon Sports nagiye mu kuzimu. Nakubwira ngo watoye Kagame ukabona Rayon Sports ukabona abafana muri iki gihugu cyose, nawe ubwawe aho utari amakuru n'amagambo ntiyagutunze, kuko nanjye amagambo nayo ntunze. Wumvise amagambo agutunze nayo ntunze. Udafanya Rayon Sports hari umuntu wavumba? Reba n'usanze hose usanze nameze neza, se umeze neza, uko ufite wafana Kiyovu? Se wena Kiyovu ni ikipe irimo kwibaka vuba vuba, twaraye yambye iragaruka, ariko buriya nayo izameze nka nyakwigendera. Rayon Sports na perezida w'igihugu ntiyatuma isenya, kuko Rayon Sports yashinzwe n'amateka ivuka i Nyanza, kandi na perezida niwe yafate sakramentu, sibyo? Urabyumva? Ndabyumva. Niwe yafate sakramentu. Rayon Sports yashinzwe na Rudahigwa, isinywa n'umwami, ntabwo yatuma isenyuka, ahubwo yasenyuka perezida wacu w'igihugu waturwaniye, uwavaga i Nyanza wese bamukubitaga inyundo. Na perezida w'igihugu ntabwo yatuma ibyo bintu byemera, ntibyanashoboka. Banza ubaze amateka ya Rayon Sports. Uyu mwami Rudahigwa uramuzi?
ndashize n'umwami n'umuzungu Rayon Sports niyo niyo kipe itarakoze amabara yakoze abantu byose bakundaga yashinzwe n'umwami Rudahigwa peza w'igihugu Inyanza isakamini byose niyo tubizi mu majaru yovaga Inyanza kwete za kera ufana Rayon Sports bakubutaga inyundo Ba kwa kinyundo, wewe rumana wewe jomo nini? Uje kunama kuanza. Ufukuzi kama kuanza bila nani? Ufukuzi. Ijikwamba cha championa, apiri bara chihereje, icha mahoro, abatini muda bata kaja na mnyo kuna chomo taza, kuzi imitukwa inochi, aho avuga kumutajaza rindi mukani avuga kundiwa numara jana mchicho chaka. Ariko senga we. Kuna urumu ya kipe imana na urumu kozi ukufite imyo mikoro ibyo bakwe boss wawe we wavuga iki yesu ni papa ni mama nka ukuranga ruko boss aguhemba nese ibiringa ruko yingi bizaka nakubina kucumbwa mukene ngano nambwe yasima akabikarimenya inyeni nyanya musitezi kizaba ibi bima kutubaho ingaruka muzayibona nawe nako wishimye mabu wajanga kwa bunambonye uje kucuruza Ese buriya ikibazo kiri kuri Sadati kiri kutumvikana kwa abayobozi bagiye bayobora Rayon Sports bimeze bite? Oya wifite mu hari ingaruka zabibona kandi kuva ngiye muzimba nzumubwire ngiye kuva ngiye nagiye mu bihugu byose wifite mu hari Imana izamuhane n'igihugu cyacu kizamuhane ngiye nagiye mu bihugu byose nagiye Uganda ngiye Burundi ngiye Tanzania nkajya kamanze nshimire Reka mbanze nshimire abayobozi bacu b'igihugu mbanze bashimire mbanze mbihanganisha n'abanyarwanda bose ibintu biri kutubaho iyo tutagira Paul Kagame navuze ngo tutagira Paul Kagame na Afande Kabarebe n'abandi bayobozi bose na Makuza ibibazo bituriho abandi barimo barapfa n'ubwo wapfa umuntu umwe nta kibazo bafashe ingamba nzima natwe batwibuka ngiye nagiye mu Misiri njya Zambia njya Afurika y'Epfo njya Algeria Yumbanje mu muhanda ujya ngo ndi mayibaho kanje ndi umusitari ariko nago ngagaza ndi umusitari mbikesha papa wacu Paul Kagame na madamu na kabarebe na famiye zose niyo mpamvu nawe umuntu mu muhanda uhagazemo ntabwo uzi niba ufashe iki gihugu wowe ni Paul Kagame wacu ese rwa rutabugufa ni ikipe nka Rayon Sports cyangwa se ku bujyanye n'ubu kuba uri umufana ndetse ukaba uri cya rurangiranwa Nagutanze no mu ndege wowe ubivuga ko nagutanze no mu ndege. Ni ikintu kwanza. Nyine byakugejeje ku kinyirizi. Yaje kuki? Kurya twabaga tutegwara. Ubaze abafa ubaze mu majyaru kunyamirembe. Ndabikesha ubuyobozi bacu bw'igihugu nabonye akantu mbanga nuko narakubaka. Mba n'abaturage neza mba n'abayobozi bose neza. Nuko wenda koroni dukoze ari ko dufite ubuze bwiza. Si umuceri baraguhaye n'ibigori ni nakawunga. Kandi babumaye ngiye na babumaje najya gusebeza na twe Paul Kagame twebwe. Uzabaze twebwe nako turi inzereza Imana uzabaze babo. Kana babihaye nako ari inzereza ahubwo nuko nyine nange aho ni muce barabinyumye ahubwo nange nzabi ahubwo uranyibukije. Nzavuga nange kuko nari imutse bamwe ndumwe mukira kandi na janga. Maze kubizana hako bamaye kandi kuko muzera avuze ngo buri muntu ajya yangiye umurimo yangiye umurimo wanjye nzanga ndabashimira mu majyaruguru aha ngaha Nyamirembe rwa Rutaba ni kwasi banyita rwa Rutaba Nyamirembe banzu maze kunaza aha ngaha ariko manzu namwe kunaza aha ngaha waje hano banzu mbaze gunda kubajije nyine rwa Rutaba rwa Nyamirembe banzu mbaze kunaza aha ngaha urambaze nangu usubize Imana nyine waje aha ngaha yes naje hano Imana yamaye ku ubuyobozi bwiza n'igihugu cyiza kuruniteramo mageze abaturage banyakeneza muze kubabaza baramfasha tukaganira nkashwanyaguza navuze vuzira banyita umusazi basanga ni papa Gomez papa Gikundiro nawe ndagushimiye kuzanga nubwo waje mu bibazo ariko Imana igumugisha ubwo kuvuga ku bijyanye no gufana kwa rwa Rutabura yakuyemo ikibanza kuramo umuryango kwese umuryango nakubwiye ngo n'iki gihugu reka mwe uri indege mva mwe grafiki yemaze kujya nagiye Afurika y'Epfo njya Zambia njya Algeria cya mufasa kamwe mu mibi byabigwa ariko ugeze mu Rwanda n'abazungu barimo gukira nuko nakwiye ngo ishaka ni FPL kiza ni Gatolika ikipe ni rero nuko wenda wenda Sadate nawe arimo Sadate nawe ni umugabo abone agenda dufite nuko wenda bamugenze abamugenze simbizi ngiye wenda umufana banze mu perezida wacu perezida wanjye buyo ngiye
meze nk'umujyo bigiye ntabwo tuzana nk'abantu bavuga wavuze induru ubite mugenzi wanjye nkuko bagiye bagira inka z'abandi bantu sadate abone uko tumukunda cyangwa tukunda baseball ibyo yiyemeje abikoremo igikorwa niko perezida wacu Paul Kagame yamwiyambaje natwe umunsi twamwiyambaje yatatu igihango izamurebe komeza na nyumba ze ndagusubiza rwa rutabiri kangu ushimire cyane ntabwo urashimira ntabwo ibyo nakoze ntabwo urasubiza ugiye kumbaza ibiki ndakubaza ubaze n'abaturage ko naje ahangaha ko banyakiriye nuko kandi babashimiye ko bakwakiriye neza ubaze n'abaturage bose babaze ko naje banyita umusazi mvuze abavuze bakishima byate mu majyaruguru ni heza cyane ni ukuvuga ngo ugeze mu majyaruguru wafashwe nk'umusazi oya mu majyaruguru naje baranyakira bamaze kunyakira uburi mu ikayi y'umudugudu yewe naraje banyakira kuri noheli bampa icyo kurya bampa icyo kunywa rwose n'umuyobozi ngo n'umuyobozi wacu naza hano mu mubaze reka ze mubaze n'abantu banyakiye cyane mubaze n'abaturage bose inani heza nta mururumba nta mutima mubi rwa rutabo ikibazo cya nyuma ngiye kukubaza nkahita nanizingira mikoro ngiye nkendereya ndashaka kugira ngo suri mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda yes ni mu karere ka Rulindo umuyobozi w'akarere ka Rulindo yitwa nde kugira ngo byibura numve ko akarere wakagezemo wa Rulindo yanze kumfasha umunsi yafashe nibwo nzamuvuga yes umuyobozi wanjye bamwita Kayiranga Emmanuel ako nageze inabanga kunyakira banga no kumfasha nza iranyica azaza ndebe ninjye peza w'igihugu yuje indege azaza ndebe ako ndibuka hano nza kwamamaza FPR na peza wacu w'igihugu hano hano bita bacuza bahita bacuza ariyo ara bacuza naze kwamamaza cuza hano iyo mukagatsi ko bakita ka gasukari mu rwanda naraje namaza peza w'igihugu ndi kumwe n'abandi bayobozi ndashimira ndavuga ngo ndasaba n'umuyobozi watubanjirije meya wacu watubanjirije ahangaha nari narimukiye nanjye nzamushyaho urabyo Kayiranga Emmanuel nageze inanga mba mu Rulindo nambona sinza akazu nabonye akabanza nabonye ahangaha nzabwa abaturage baze bakanyubakire ndashimira perezida w'igihugu ndashimira Kabarebe na Paul Kagame batumye nza ahangaha ndashimira abanyarwanda bose bashimira n'abantu b'i Rulindo n'abafana bose muri rusange n'abari hanze bose y'igihugu ariko mbiyanganisha ko ibibazo biturimo muri siporo bizashira napfusha uwatabyaye akabika arimenya kandi ikindi baca umugambi mu kinyarwanda ko n'urugi rukinze nibo niba uri inyuma rwayo murakoze mwihanganagane afite kuya imana izakamenya nta kibazo mu bantu abanyita papa gomezi papa gikundiro na mama gomezi nawe yarabawe nakiva mu nzu kuri agahinda dufite imana ibafashe sawa urakoze cyane papa gomezi imana ibahe umugisha yego murakoze cyane